Umubabaro ni uw'igihe gito, ijoro naryo ni iry'igihe gito. Turirira kenshi muri iyi si turimo, ariko nuko tutarabona Yesu. Hazabaho igitondo cyiza nshuti yanjye, mushiki wanjye, hazabaho igitondo cyiza gihoraho, nibwo tutazongera kurira ukundi. Ikaze mu ndirimbo y'umunsi. Nasomye ijambo rirambwira ngo ariko mwebwe abubaha izina ryanjye, izuba ryo gukiranuka rizabarasira rifite gukiza mu mababa yaryo, ngo maze muzasohoka mukinagire nk'inyana zo mu kiraro. Yambwiye ngo hazabaho igihe nawe uzakinagira nk'inyana yo mu kiraro kubera ibyishimo. Tegereza igitondo gihoraho kizabeho mu buzima bwawe. Dawidi we yaravuze ngo ahari kurira kwararira umuntu nijoro, ngo ariko mu gitondo impundu zikavuga. Mwene icyo gitondo nicyo nkwifurije, wihanganira umubabaro urimo uracamo, nuko utarabona Yesu. Hazabaho impinduka mu buzima bwawe. Imana igukomeze, ikumvire ku munsi w'amakuba n'ibyago, ikumurikishirize mu maso hayo hera, nawe iguhe umugisha ikwagurira imbago nk'uko yazaguriye Yabesi. Amen. Ntandukanye n'ibyaha zaba mu mati we mu maboko, ziko mu ijuru hataba umwijima, habaye umucyo uhora bwiteka. Ziko mu ijuru hataba umwijima, habaye umucyo uhora bwiteka. Noneho ntacyo umubabaro untwaye, kuko zaweba ngirirwa kwaye. Nubwo ngifite kubabazwa mw'ijuru, Imana izanagura amarira, izavana umubabaro wose. Imana izanagura amarira, izavana umubabaro wose. Mateso ya